Bakundwa bene data, Imana yabantumyeho, Imana yampaye ubuhanuzi mbabwira. Ndakumenyesha ko Imana yacu ari inyamahoro, ikwiye gukundwa. Imana yacu ni inyecyubahiro, ikwiye kubahwa. Imana yacu ni inyagitinyiro, ikwiye gutinywa. Ndagira ngo nkumenyeshe ko Imana yacu irahana. Uyu munsi rero utege amatwi, nkuzaniye ubuhanuzi bwayo kugira ngo uyu munsi nawe utangire ube umuragwa w'ijuru, utangire ugendane n'ijuru, utangire ukorane n'ijuru. Oh haleluya! Utangire usabane n'ijuru, utangire wiyumve nk'umwana w'ijuru, kubera ko Imana y'amahoro uyu munsi yampaye amagambo meza yo kukubwira, yewe wa musore we, yewe wa mukobwa we, n'umwana muto, ndetse umugabo n'umugore, niyo waba ukomeye, waba umuyobozi. Uyu munsi Imana yampaye ubutumwa bwo kukubwira kugira ngo uyu munsi yigandukire kandi yigarukire. Mana y'amahoro, ndagushimye, ndaguhimbaje kuri Imana ikomeye. Kuva na kera wavugishaga ubwoko bwawe, ubishimirwe Data. Oh haleluya! Izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito rishyirwe hejuru, igitinyiro cye kiganze mu bantu be, ndetse kandi amategeko ye yubahirizwe mu bantu be, urukundo rwe rusakare mu izina ryawe Kirisito. Ngiye kubwira ubwoko bwawe ubuhanuzi bwawe, unyemerere Kirisito, dore mfite inyama n'amaraso. Ntabwo mpanganye, Mwami, n'abatware b'inyama n'umubiri, ahubwo mpanganye, Mwami, imyuka y'abadayimoni yavuye mu ijuru. Niyo mpamvu mpamagaye uburinzi bwawe, niyo mpamvu mpamagaye Umwuka Wera ngo abane nanjye, ngakorane nanjye, abari wumvugisha, simvugishwe na kamere, ahubwo mvugishwe n'Umwuka igihe mbwira ubuhanuzi abantu bawe. Nyir'ijuru rero ndagushima, ndakwingingira kumanuka kwiyubahisha kugira ngo uri bwumve ubutumwa nuzabwumva igihe kizaza azabashe gutsindishirizwa nabwo, kandi ubutumwa bwawe buganze mu mitima. Mwuka Wera abane nabo, ababasha kubwumva n'abazabwumva. Nyir'ijuru Imana, ukomeze ubabashishe, izina ryawe rishyirwe hejuru. Uri Kristo wera, uri Kristo wavuye ku Mana, izina ryawe reka riganze. Ntabwo ari uvuga rero, ntabwo ari usobanura, ahubwo ari wowe uvuga kandi usobanure. Ntabwo ari igikomveka, ahubwo Mwuka Wera aba ari usobanura ubwoko bwawe. Izina ryawe ryamamare, ubwami bwawe buganze, kandi ukomeze, Mwami, uturinde umubi. Mu izina rya Yesu niho senze nizeye, amen. Bakundwa rero bene data dufatanije urugendo rujya mu ijuru, uyu munsi Imana yampaye ubutumwa bukomeye. Uyu munsi Imana ishoboje kukubwira ibyo gutekerezaho, ibyo kwifuzaho, ndetse n'uko ishaka ko witwara muri iyi minsi. Uyu munsi rero turaza kureba ubuhanuzi wagenewe, mwagenewe, cyangwa se abakunzi b'Umucunguzi TV mwagenewe, ndetse n'abantu b'Imana bose aho baherereye hirya no hino. Ndagusaba niwumva ubutumwa kutabwihererana, ndagusaba kubusangiza bagenzi bawe kugira ngo nabo babashe kubona amahirwe ijuru ryatanze, ndetse babashe kubona umuburo w'ijuru. Uyu munsi rero tugiye nanone kwifashisha Bibiliya Yera. Nk'ibisanzwe tuzajya twifashisha Bibiliya Ntagatifu cyangwa se Bibiliya Yera, ariko uyu munsi tugiye kwifashisha Bibiliya Yera. Turasoma rero muri Yesaya igice cya mbere. Ni ijambo Imana iherutse kunsanga irampa kugira ngo mumenyeshe ubwoko bwayo. Hanyuma rero muri Yesaya igice cya mbere, Imana iratugaya kuko twayimuye mu mitima, twayimuye mu bwenge, twayimuye mu mirimo yacu ya buri munsi, yemwe bamwe bayimuye no mu myambarire, mbese twiremeye izindi mana. Ibyo bintu rero bibabaje Umwami Yesu Kirisito, niyo mpamvu ashaka kuburira ubwoko bwe cyangwa se ashaka kuburira itorero. Muri Yesaya rero igice cya mbere, ku murongo wa kabiri kugeza ku wa gatatu, umva uko Uwiteka avuga: "Umva wa juru we, tega amatwi nawe wa si we, kuko Uwiteka avuga ati: Nonkeje abana ndabarera, ariko barangomera. Inka imenya nyirayo, n'indogobe imenya urugo rwa shebuja. Abisirayeli ntibabizi, ubwoko bwanjye ntibubyitaho." Hano Imana iratugaya, twimuye Uwiteka mu migirire yacu ya buri munsi. Abari bakijijwe uyu munsi babivuyemo, abari bihannye uyu munsi babivuyemo, basubiye mu busambanyi. Hari abantu mbese bimuye Uwiteka, bisubirira mu byabo. Uwiteka Nyiringabo arakumenyesha ko niba hari ibibi wakoraga, niba hari ibidahwitse wakoraga, niba hari ibyaha wari urimo, uyu munsi arakugaya. Iyo Imana ikugaye, uba usabwa kwisubiraho, uba usabwa kugaruka mu butware bwayo, uba usabwa kongera kuyipfukamira, ukayisaba imbabazi, ukayibwira ngo: "Mana, nyemerera tugendane. Narakwimuye, nimukiye mu kabari, nahindutse umusinzi, nahindutse umugambanyi." Mbese ibyo bikorwa byose bya kamere Imana irabitugayira. Icya kabiri, Imana iraduha amahirwe, iratubwira urukundo rwayo, iratubwira uburyo idukunda. Ni ukuri iraduhugurira kutumenyesha yuko nubwo dukora ibyo byaha, ariko ikidufitiye urukundo. Niyo mpamvu rero ibigaragaza nyine muri Yesaya igice cya mbere cyose, ariko noneho urukundo rw'Uwiteka yarutugaragarije muri Yesaya igice cya mbere, umutwe wa 9. Uwiteka Nyiringabo Imana akavuga ngo: "Iyaba Uwiteka Nyiringabo atadusigarije igice gito cyane cy'abantu barokotse, tuba twarabaye nk'isodomu, tukamera nk'igomora." Imana ishimwe ko yaturinze, Imana ishimwe ko ikomeje kuturinda, Imana ishimwe ko ikomeje kutugirira neza. Ni ukuri ntabwo turi intungane, ariko ikomeza kuturinda, iraduhishura urukundo dukunda, yaduhishuriye ko ibyo dukora byose yiteguye kutubabarira, yiteguye kutugirira neza. Ngo hari agace gato cyane yadushigarije k'abantu bera. Niyo mpamvu uyu munsi gusaba kwegerana n'abera, guhuza n'abera, ukagerageza kugenza nkabo, kubera ko ngo ubu Uwiteka nibakoreramo, akamenyesha abahanuzi ibyenda kuba n'ibizaba. Niyo mpamvu uyu munsi nawe uhamagarwa. Yesu Kirisito aramenyesha itorero ibyo arambiwe, aramenyesha abantu be ibyo arambiwe. Ubwo ni mu gice cya mbere, umurongo wa 11, ubwo turageza ku wa 15. "Ibitambo byanyu bitagira ingano mu ntambira bimaze iki?" Nuko Uwiteka abaza. "Mpaze ibitambo by'amasekurume y'intama byoswa n'urugimbu rw'amatungo abyibushye, kandi sinishimira amaraso y'inka n'abana b'intama cyangwa ay'amasekurume y'ihene. Iyo muza kunshengerera, ninde ubababwiye ko muza kundibatira urugo? Ntimukongere kuntura amaturo atagira umumaro. Imibavu ni ikizira kuri jye, imboneko z'amezi n'amasabato no guteranya amateraniro ndabirambiwe. Ibyaha bivanze no guterana kwera bikurweho." Oh haleluya! Uwiteka Nyiringabo hano hari ikintu ari kutubwira: arambiwe guterana kwera kuvanze n'ibyaha. Uyu munsi ndaguhamagarira, Kirisito araguhamagarira kugira ngo wisuzume, ujye ujya ku rutambiro, ujye ujya aheraho Uwiteka nta byaha ufite, wamaze kwicuza, kugira ngo ubashe gusabana nawe. Uwiteka aratwibutsa kujya mu rusengero ugatura ariko ufite ibyaha mu mutima ntacyo bimumariye. Mbese bya bitambo byose, ya minsi mikuru twizihiza, ibyo Uwiteka ntacyo bikimubwiye, ntacyo bikimumariye, kubera ko twaramugomeye, twimuye urukundo rwe, twimuye igitinyiro cye, twimuye icyubahiro cye. Niyo mpamvu ndetse atubwira ngo guterana kwera kuvanze n'ibyaha arakurambiwe. Uyu munsi rero nahabeho gutekereza ukisubiraho. Uwiteka Nyiringabo Imana aracyatanga amahirwe y'imbabazi. Nubwo ari kuvuga ibyo arambiwe mu buzima bwacu, mu mibereho yacu, ariko aracyaduha amahirwe, arongera kuduha amahirwe. Rero turasoma n'ubundi muri Yesaya igice cya mbere, umutwe wa 18 kugeza ndetse ku wa 20. Aravuga ngo: "Nimuze tujye inama, ni ko Uwiteka avuga. Naho ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba, birahindurwa umweru bise na shelegi. Naho byatukura tukutuku, birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. Nimwemera mukumvira, muzarya ibyiza byo mu gihugu. Ariko nimwanga mukagoma, inkota izabarya, kuko akanwa k'Uwiteka niko kabivuze." Ni ukuri Nyiringabo Imana aravuga ngo ibyaha warakoze byose, uyu munsi yiteguye kukubabarira. Uyu munsi aracyari bugufi bw'imbabazi, intebe y'imbabazi iracyakuri hafi, uracyafite amahirwe yo gukoraho. Reka dushake Uwiteka bigishoboka, nk'uko n'ubundi yabimenyesheje umuhanuzi Yesaya. Igice cya 55, umurongo wa 6, akavuga ngo: "Dushake Uwiteka bigishoboka akabonwa." Uyu munsi rero Kirisito yakuzaniye amahirwe. Emera uce bugufi. Niba warabaswe n'ubusinzi, ukabatwa n'ubusambanyi, ukabatwa n'ubujura, ukabatwa no kuroga, ukabatwa ndetse n'ibindi byose bisa n'ibyo, Uwiteka Nyiringabo Imana mu izina rya Yesu Kirisito araguha imbabazi. Uyu munsi aguhaye amahirwe. Emera uce bugufi, emera uzamure ikiganza, emera umucire bugufi mu mutima, umwemerere ko watsinzwe, umwemerere ko waneshejwe, ariko noneho umukingurire umutima, umukingurire ubwenge, Kirisito atahemo. Wemere umumenere umutima maze umusabe imbabazi, arakubabarira, agendane nawe kugira ngo inkota itazakurya, kugira ngo uzarye ku mbuto zo mu gihugu. Arakwingingira kuza ngo aguhe imbabazi, kuko ngo imbabazi z'Uwiteka zizarangira. Niyo mpamvu yakomeje kubimenyesha umuhanuzi Yesaya muri icyo gice cya 55, umutwe wa 6, ngo: "Dushake Uwiteka bigishoboka akabonwa." Turacyafite rero amahirwe nahawe. Rero inyemero zo kuzamura ikiganza ubwo turi buze gusenga dusaba imbabazi, twegerana n'ijuru, uze kuba umeze neza, uze kuba wamaze kwirondora umutima, uze kuba wamaze kugira umutima uca bugufi, kugira ngo Uwiteka Nyiringabo akubabarire hamwe n'abandi bose, hamwe n'abera bose bashayishije mu izina ry'Umwami Yesu Kirisito. Rero Kirisito aratubwiza ukuri. Kristo aratubwira ko hazabaho ibihano, hazabaho ibihano ku bananiwe kwihana, ku banze kugandukira Uwiteka, ku basuzuguye Uwiteka. Reka turebe rero, aratubwira ngo uzanga kwihana inkota izamurya, ngo kandi ntabwo azarya ku byiza byo mu gihugu. Reka turebe rero ibihano biteganijwe. Turareba Yesaya igice cya 1, umutwe wa 24, haravuga ngo: "Nicyo gituma Uwiteka Nyiringabo, Umunyambaraga wa Isirayeli, avuga ati: 'Yewe, nziruhutsa ntuye abanzi banjye, kandi n'ababisha banjye nzabahora.'" Turakomereza rero ku mutwe, ku gice cya 1, umurongo wa 28, aho Uwiteka avuga ngo: "Ariko abacumura n'abanyabyaha bazarimburanwa n'abimura Uwiteka bazatsembwa. Muzakorwa n'isoni z'imirinzi mwifuje, kandi muzamwazwa n'amasambu mwatoranyije, kuko muzamera nk'igiti cy'umwera cy'ibibabi birabye, cyangwa nk'isambu itagira amazi. Umunyambaraga azamera nk'umutumba, kandi umurimo we uzamera nk'igishashi. Bizahira hamwe, kandi ntawe uzabizimya." Nyiringabo Uwiteka atugirire neza. Ahangaha rero ni umuburo wa Kirisito, ni umuburo buri wese agomba gutega amatwi, agomba gushyira mu bikorwa, agacira bugufi Uwiteka, agakunda Uwiteka, akagarukira Uwiteka, kandi akubahisha Uwiteka. Reka rero dusenge, dusenge dusengera imbabazi Imana yongere tugarukeho, yongere tubabarire. Wirondore rero mu mutima. Nizeye ko wamaze gutekereza neza ahari red flags zituma udasabana na Nyirijuru neza. Mwami, rero tumaze kumva ibyo tubwira mu ijambo ryawe, tumaze kumva ibyo dusaba, tumaze kumva ibyo tunegura, tumaze kumva ko hariho ibihano Mwami, ariko twumvise ko hari n'ibihembo ku mukiranutsi. Niyo mpamvu Nyiringabo Imana naturira imbere yawe. Ndagira ngo Nyiringabo Imana, ubwoko bwawe nk'uko ubumenyesheje aya magambo, nk'uko ubwoko bwawe ubumenyesheje aya magambo, ndagira ngo Nyirijuru wemere wururuke, wururukire gutega amatwi umuntu wese uri bwumve ubu butumwa, akumvira isengesho. Ndakwinginze Kristu wera, ni wowe wavuye ku Mana utumenyesha byimazeyo ko hari ibihembo, hari n'ibihano, kandi hari ikiri n'intebe y'imbabazi. Ni ukuri rero twagiye kure yawe. Dore urubyiruko, hari abishoye mu businzi, hari abishoye mu busambanyi, yewe hari n'abishoye mu butinganyi, hari n'abishoye mu bwibone, hari n'abasuzuguje Mwami icyubahiro cyawe, gupfobya imibiri yabo, biremera ukundi kuntu Mwami. Ariko ndakwingingira kumanuka ngo wururuka. Werekana imbabazi zawe, ugirire neza abantu bawe. Witeka Nyiringabo Imana, ndakwereka abagabo n'abagore, ukomeza ingo, Mwami. Ariko kandi Nyiringabo, ubwo hamagarira imbabazi, nyemerera buri wese uciye bugufi akaba yumvise amagambo yawe, akaba ari kugusaba imbabazi, umugirire neza, wongere umuhe umutima wicuza, mu mutima wihana, mu mutima ukubaha, mu mutima ugutinya, we gukora ikibi. Kandi Umwuka Wera akomeza atubwirize icyo gukora. Turashaka rero kuraga ubwami bwawe, turashaka kugendana nawe mu mibereho ya buri munsi. Nyemerera Umwuka Wera amanukire kuri buri wese uri kumva ubutumwa, uri kumvira isengesho, kugira ngo nawe amuhe imbaraga zo kwirondora, kugira ngo agucire bugufi. Kandi uzabwumva bunakera, uzamugirira imbabazi, imbabazi zawe ziracyariho. Urakoze, uri Kirisito. Ukomeze utuburire, Mwami, ukomeze utubwirize ibyawe. Izina ryawe ryubahwe, ryubahwe mu basore, ryubahwe mu bakobwa, ryubahwe mu bagabo, ryubahwe mu babyeyi, ryubahwe no mu bana batoya. Kandi Nyiringabo Imana, sengeye abantu bafite abarwayi bose, Mwami Nyiringabo, ubagirire neza. Hari abarwayi bari kwa muganga, hari abari muri koma, Nyiringabo Imana, hari abarwaye indwara z'umubiri. Mu izina rya Yesu, wumva ubutumwa, Mwami Nyiringabo Imana, umuhe gukira, Mwami, kandi umuhe no gukiranuka. Izina ryawe rishyirwe hejuru.